Ndabasuhuje amahoro y'Imana abane namwe. Tugiye gufatanya gukora umugati ukoze mu ngano, ariko uraza kwifashisha imineke nk'uko mubibona. Ni umugati woroshye wakora mu masaha make, si amasaha ahubwo ni iminota, ku buryo ushobora kuwutegurira umuntu ugiye ku kazi akagenda awuriye, umwana ugiye ku ishuri nawe akawurya, cyangwa se nawe ugiye ku kazi ukawufata. Bituma utirirwa inzara, bituma wirirwa wumva umeze neza, kuko uba ari umugati w'umwimerere utavangiye. Namwe murabibona uko ngiye kuwukora. Mube hafi rero kandi muze dufatanye kwiga kugira ngo turusheho gutunga amagara mazima, ari twe tubyikoreye nta wundi muntu ubidukoreye, ahubwo natwe ubwacu twitungiye amagara mazima. Nk'uko mwabibonye nawufashe ndawutonora, ndawunomba kugira ngo mbashe kuza kuwuvanga n'ifu y'ingano. Ni ifu y'ingano gusa, nta kindi kintu kivanzemo, ni ingano gusa. Nawuponze cyane, ushaka wakoresha kamara, ushaka wakoresha goromisheri, umuneke ubonye wose wawukoresha, ariko ukirinda gukoresha umuneke mwinshi. Ureba bitewe n'ifu ugiye gukora, koresha umuneke uringaniye, ukawunomba neza neza. Twa tuntu tuba tumeze nk'udutirimo cyangwa se umuneke udahiye neza tukavamo. Biba byiza gukoresha umuneke uhiye neza, kuko nibyo bigufasha kunomba kandi ugahita unoga vuba. Namwe murabibona ndimo ndawunomba kugira ngo urusheho kumera neza. Hano rero nari nateguye ifu y'ingano, ngiye kuvangamo wa umuneke ndawuvangamo, kugira ngo nta kindi umuneke uba ushaka gukora ni ukongeramo uburyohe. Ubu ni ukwirinda gushyiramo amasukari. Uzi neza ko isukari atari nziza ku buzima, cyakoze ufite iriya sukari ya burawuni wayikoresha, ariko hano ni ukugira ngo turusheho kuryoherwa. Ariko nanone bikongera, birinda gufatira cyane kw'ingano, kuko iyo harimo umuneke ntabwo ingano zifatira. Murabizi neza ko ingano zikunze gufatira. Aha rero ushyiramo amavuta y'igihwagari. Amavuta y'igihwagari ushyiramo ni kiriya gihwagari kiribwa ari kibisi, ntabwo ari ibihwagari ibyo ari byo byose. Ni igihwagari kiribwa ari kibisi. Hari aho litiro igura 5,000, ahandi igura 7,000, biterwa n'aho uri. Ushyiramo nta kunyu, ariko ugashyiramo akunyu gake cyane kugira ngo utaza kumvikana. Rero abakora amandazi murabizi, ntabwo wapondesha ikanya ngo bizakunde cyangwa ikindi kintu, ariko bisaba ko ukaraba intoki neza, ugacya neza, noneho ugakoresha intoki kugira ngo birusheho kunoga. Ingano zo ziba navuga zifite umwihariko kubera gufatira kwazo. Bisaba ko ubanza gukuramo ifu neza, ukabikora neza rwose kugira ngo ifu ntize kugaragaramo. Uravanga, ukavanga neza. Ingano ni ingenzi ku buzima bwacu, waba kuzirya zimejeje cyangwa se zitetse. Ingano ni nziza kuko zifasha ubwonko, bituma ubwonko bwibuka neza. Aha ngaha rero bisaba ko uba ufite n'amazi iruhande rwawe, ko murabizi yuko hari byinshi ukenera.
hari abashobora gushyiramo amata ya soya ariko twebwe turakoresha amazi kugira ngo birusheho kudufasha neza guponda. Umuntu amaze kuvanga neza umuneke n'ifu ndetse na ya mavuta n'umunyu, noneho twashyizemo amazi. Urihangana cyane, ingano zirafata ziramatira, niba nabyita kumatira, niba nabyita iki, ugerageza gushyiramo amazi kugira ngo ubivange neza, ariko nanone wirinda gushyiramo amazi menshi kugira ngo bitaza kurekura cyane, noneho ukabura uko ugenda uyishyira aho ugiye kuyitekera. Wirinda gushyiramo amazi menshi. Murabona hano amazi ambanye menshi. Iyo akubanye menshi rero ushaka akandi gafu ushyiramo kugira ngo igipondo ushaka abe aricyo kiba. Hano nashyizemo akandi gapondo, urabona ko bifashe neza nta kibazo. Ntangiye rero ufata ipanu ugashyiraho utuvuta dukeya, wamara gushyiraho utuvuta dukeya ukagenda, kubera bikururuka nta forume runaka bigira, wowe ubwawe mu kiganza cyawe ni wowe ubiha forume. Iriya panu mbibutse nta mavuta arimo, nafashe utuvuta duke ndukwiza ku ndiba y'ipanu, ariko ni dukeya cyane kugira ngo bitaza gushirira cyangwa se bitaza gufata ku ipanu. Nta kindi kintu nakoze, nta mavuta arimo, amavuta ari muri iriya panu. Udafite ipanu wakoresha isafuriya, nayo birakunda, washyizemo utuvuta duke cyane, noneho ukagenda uyiha forume ushaka. Irakururuka cyane kubera ingano nyine uko uzihanganira. Yakora atansiyo kugira ngo utaza gushyira hariya mbananga, kugira ngo bijye gushya bifatanye. Icyo urabona ko cya gipondo cyagezeho kigafata mbiye kubera nongeyemo agafu. Biba byiza rero iyo warengeje amazi, ukora uko ushoboye kose kugira ngo wongeremo agafu, noneho igipondo cyawe kibashe kumera nk'uko ugishaka. Urabibona nta mavuta arimo, twa tundi duke nasize ku ipanu. Nabibonye. Aha icyo nabibutsa ni uko ushyiraho umufuniko. Iyo ushyizeho umufuniko hasi birashya no hejuru bigahindura ibara. Aha ngaha ngewe natinze gushyiraho umufuniko, ariko ndabakonseye kuzahita mushyiraho umufuniko. Waba w'isafuriya se cyangwa ipanu yawe ifite umufuniko wawushyiraho, noneho kugira ngo bibashe kwihuta. Urabona ko nanjye mushyizeho,
gupfundikira kugira ngo haba hejuru haba no hasi hose bishye. Iyo bigiye gushya rero birahinduka, ariko wirinda kupfundikira umwanya munini. Ushobora gufata nk'iminota 7, iminota 5, kandi ufungura akariro gake cyane. Iyo urimo gukoresha gaze ufungura akariro gake cyane, waba urimo gukoresha amakara ugashyiraho udukara duke duke, kuko ubirinda umuriro mwinshi. Iyo ubishyizeho hari umuriro mwinshi birashirira, kandi bigashirira bidahiye. Ni byiza rero ko wakorera ku muriro muke kugira ngo ubashe kubona umugati uhiye neza. Iri ni ifunguro rikungahaye cyane, ni ifunguro ryiza, n'iyo ukariye akenshi nta n'inzara ugira, kandi ntabwo utinda mu gifu. Oya, ntabwo utinda mu gifu. Murebye neza mwabona ko hari change yabaye, hari change yabaye hejuru ndetse no hasi. Rero ukora uko ushoboye kose kugira ngo uwuhindure. Ukawuhindura neza. Hejuru ho ntabwo biba byagafashe cyane nko hasi. Niyo mpamvu mubona birimo kugenda bifatana kubera kwa gukururuka kw'ingano. Nawe ubwawe mu rugo wabyikorera, abatifuza gukoresha ifarini, vraiment ibi ngibi wabikora kandi ukaba uriye umugati muzima. Na ba bandi batayemerewe uyu mugati bawukoresha nta kibazo, kuko nta bitubura biba birimo. Umudiyabetike yakoresha uriya munyu wabo salt bemerewe niwo yashyiramo, kuko njyewe nakoresheje umunyu usanzwe. Salt rwose niyo mwakoresha. Urabona ko hasi ho byahindutse. Hasi byahindutse. Haba ruhande rwahindutse. Iyo umaze guhindura ruriya ruhande rwa kabiri, ntabwo urekeraho gupfundikira. Iyo wamaze kubitegura neza, ufata umufuniko ukongera ukabipfundikira kugira ngo bize gushya neza nta kibazo. Iyo harimo umwuka utuma bishya neza. Rero murabona ko noneho ntabwo ugifatana, wamaze kuba deja umugati. Ntabwo nawita amandazi, kuko amandazi aterwa mu mavuta menshi. Uyu ni umugati. Urabona ko impande zose zamaze guhindura ibara, ntabwo bigifatanye cyane. Ukomeza kureba niba hari umukati utarashya neza, ukagenda uwuhindura. Iyo umaze kuwuhindura rero biba byiza cyane,
kandi bikwereka yuko biri hafi gushya. Murabibona vraiment wahiye. Ushaka kumenya ko wahiye ujombamo ifoke. Hariya nabonye hari umukati umwe utarashya neza, biba ngombwa ko nongeraho. Ujombamo ifoke kugira ngo urebe ko wahiye. Iyo izamutse nta bindi bintu biwuriho, donc iyo ifatiriye ukabona izamukanye n'ifu, ntabwo uwo mugati uba wagahiye. Ariko iyo uzamutse wonyine vraiment nta kindi kintu kirimo, uwo mugati uba wahiye neza neza. Rero ndabifuriza kuryoherwa. Murabona ko rwose wamaze gushya. Iyo bigeze hariya uba watangiye guhumura neza cyane, ikimenyetso kikwereka yuko wahiye. Nk'uko mubibona umugati wacu urahiye, urimo urahumura cyane cyane. Ndabashishikariza kugira ngo namwe muzawukore. Ni ibintu bitagoye, byoroshye. Umusafuriya wawukoreramo, ku mbabura wawukoreraho, ariko washyizeho udukara dukeya cyane. Ni byiza rero ko turya ibiryo bifite umwimerere, bitashishuwe cyane cyane nk'ingano. Murabizi ko arizo zivamo ifarine, nyamara kariya gahu k'inyuma baba bakuyeho mu by'ukuri niko kaba karimo intungamubiri. Murakoze cyane rero, kandi muze turyoherwe. Urahumura cyane cyane cyane. Murakoze.